Bati munsi wa karindwi. Isabato. Eh? Isabato. Eh. Muzi bwo nagura kubyumva ko ari isabato. Indirimbo y'ijana mu wadive yitwa ngo. Nashite nziza nka Yesu. Imirongo icyenda n'icyenda. Imirongo icyenda n'icyenda. Eh. Arya ni muri ntabwo ndega ntabwo mba mbyibuka mwana zirandirimba. Zicanganye. Mbese umutivu mw'inzoga waho? Umutivu mw'inzoga waho? Kuko mana yanjye. Eh. Nyine byo nakubwira. Witwa batizwa. Bakaitwa ngaho batizwa. Wabyagenda gute? Sha. Ni nk'inshuro zingahe bakubatiza? Icyo gihe banyinika ntabwo bambatiza. Ubwo narasinze. Nkwe Kanyanga. Banywesheje Kanyanga ni ubwa mbere nari nkwe inzoga bari banshutse rwose. Yo. Nkwe inzoga nsinzirira ku ipompo. Nsinzirira ku ipompo. Barangije baraza, master araza na staff yose y'ikigo baramfotora. Nasama. Noneho hari uburyo yabonaga kuriya mu type bita Anik. Ukina muri Steamade. Noneho akavuga ngo ndasa nawe. Kwango iyo banza ni umukiriya ngengerageza kumukuramo impyiko kwango ni ibice by'umubiri ngerageza kumukuramo impyiko n'imyijima kugira ngo nyihe abayinsabye. Mukazi ni beza cyane. Uratangiye twibwe. Nitwa dukunda tse. Inde? Yadukunda tse. Yadukunda tse. Tse dusanze hano muri shoot ya Mahete. Kino muri film. Iyo film igaragara. Ufite mu rori muzika. Ufite mu rori ya kwandi igisambo. Mandi ikiraro. Uri ikiraro. Gute nyine, gute. Exactly tuba twara hawa akazi. Yego. Dushimuta noneho tukazanira nyine abantu bose bakeneye gukuramo imyijima. Umaze gushimuta bangahe ubu ngubu? Sinzi umubare. Nawe ntabwo uzi umubare? Sinzi umubare. Bamaze kuba benshi cyane. Benshi? So iyi filime wayisanzemo gute? Iyo role noneho ntabwo ikugora, indi muntu ayiguhitiye niyo role? Bo urumva ko byagenze byari yarimeze bite se buriya ra? Nibutse neza twari okay. First of all habayo casting. Uwo casting dukora casting noneho ndabyibuka narimfite nari gucuzinga waba main actor. Niho tuyarira turavuga uti ntabwo bivamo. Baraje barambwira ati ko se titi nta kuntu wabikirara. Ndabwira ati nabikora. So ndavuga uti okay. Biraterwa n'abantu turi gukorana. Mbona abantu turi gukorana ni abantu bafitingamo. Mbona ni abantu nyine babizi. So ndavuga uti nabikora. Ni mu acta nyine. No wisanga. Nisanga nyine nabaye ikirara gutyo. So twashutinze akantu gatoya tubona biramatchinga nyine kaga trailer. Tubona biravamo ndavuga ati reka mbi ikirara. Twasanze nyine ari byo biri gufitinga. Ntabwo usanzwe uri cyose. Mubuzima busanzwe ntabwo ndicyo. Urugara mwiza. Mana yanjye. Imana irabizi. Uruko gusenga ryari? Ngewe? Mureka mu rusengero. Tujye tubwizanya kuri iyo. Mureka mu rusengero kera pe. Nka ryari? 2010? 2017. 2017. Uruko mu icupa ryari? Tujye tubwizanya kuri iyo. Ejo nijoro. Ejo nijoro. Mwanzi ko turi muri corona. Ariko ndi nywera mu rugo. Mu rugo kabisa. Njye nubeza amategeko ya Leta. Ubeza amategeko. Ubu ngubu wabaye imperuka. Urumva ufite amahirwe angahe yatuma ujya mu ijoro? Yatuma ujya mu ijoro? Yego. Sha mfite nka. Ndafite ijana ku ijana. Kubera iki? Kubera ko uravuga ngo burya. Imana iravuga ngo ikunda umunyabyaha. Kandi umunyabyaha ikunda umunyabyaha wihana. Wicuza wemera icyakoze. So mu gitondo niba mbyutse sinavuga ati nakoze icyaha nijoro mana mbabarira. Ubwo urumva ni gute natajya mu ijuru koko. Kandi nzi ko Imana ikicaye ku ntebe y'imbabazi. Kandi iranababarira. Reba kurya umwana ryari? Njyewe? Imana tujye tubwizanya kuri nyine. Ibyo se wamubwiye? Nijoro? Oya? Hashize igihe kinini? Nk'amasaha atanu, icyumweru, ukwezi. Hashize ukwezi? Kwikoze byaje kugenda gute? Byaje kugenda gute? Naje kwifata. Kubera iki? Kubera ubwitonzi. Kubera ubwitonzi. Kubera ubwitonzi? Cyane. Nashirize gute? Sharize?
aya muri mitsi nawe waretse gukatira umwana ariko kare kokureba ko oya nambabarire cyane muri iminsi nashere mfite iminsi nashere mfite ndi kumushaka pe umeze gute makobwo fuga ni hariya bana rwavamo aya na tape yangi iri hari na tape iri tape iri tape yangi bifite size noya eh ay gato gatai gato ndi terura nyene ne aya na guterura mane nshakira mvuga dukunda na nyine twa tujyana gusenga go musengera he nge ndumudifi nge ndumudifi urumudifi ndumudifi abadifi basenga kwa kangaya kwa gatandatu no kwa gatano agatandatu no kwa gatano tangira isabato kwa gatano babyita nguki yimo badifi ibiki nyine umunsi wo kwa gatatu wita nguki umunsi wa gatatu eh bati umunsi wa kare isabato eh isabato eh umunsi ubwo nagura kubyumva ko isabato indirimbo y'ijana mu badu yitwa nguki nashite nziza nka Yesu 1999 eh arya ni muri ntabwo ndega ntabwo mba mbyibuka mwana zirandirimbo zacangaye mese mutivu mwiza gabaho mutivu mwiza gabaho ko mana yanjye nyine byo nakubwiraga biterwa actually biterwa biterwa n'uburyo bikoze urumva none bitazakugora urumva bitazakugora kwe mu badive ubundi twemera ko ariko zicya ubundi batizwa bwa kabiri eh umaze kubatizwa kangahe ni rimwe nabati ubwo se ibyo byaha byose ufite uze urumva uzabatizwa nk'ubu bavuze ati okay tujye kujya mu ijuru iyo ukoze icyaha uhita ubatizwa bakahita bavuga ngaho ngaho batizwa babyagenda gute ni nk'inshuro zingahe bakubatizwa igihe banyinika ntabwo bambatiza icyo gihe banyinika eh cyo gihe banyinika byatari kuko eh bakwinika sha banyinika pe banyinika rwose cyawo mu byanyu bizukunda gukora n'ibi sha bibiri kunywa inzoga ikindi ikindi cya kabiri se nkora n'ikiye buriya ra gusambana oya sinsambana reka reka wigeze ujya kugura indaya n'insomo sinda sirekareka sibira namba gusa hari ikintu cyabaye eh ari genegeze kujyana n'umushiti wanje arangije arambira ngo titi ngwambabariye ngo tukajyana kuri ndanza kumukobwa ndabwo ashaka kumukobwa ngenda ngiye umukobwa ushaka namukura arambira tarahano zinjye abakobwa nabakura ndabwo tsuge bo tugezeyo arangije arambira ngo rero wowe mbona ugira isoni ugaragara bro ubwo wabgaranyishe nako mumagaye rekare kukuntu bwa mbere nje kubikora ubwo wabgaranyishe ndanyuze avuga kuti wapi nabwo gatuze ikintu ifashe moto ndatashye biranye dufashe moto dutashye nako nayo yamuzanye nako nayo yamuzanye urumva yari yanjyanye ngo nsingire isoni wagira isoni byarangiye nyine ubwo urumva we byarangiye bimuyobeye arangije arambwira ati najye kana nayo niryamira turataha eh ako byarangiye nyine muhaye mushere bakundana pani ndaye eh wese umukubita pasi amaye pasi none utanga amapasi oya wande mense na ako ajye mbabara amugabo uzaze bicaguri eh utubeshirano eh oya utashite benshi abakobwa eh benshi babenshi benshi benshi cyane n'abakobwa byatanze gucira ngana abakobwa actually abakobwa sinzi kuna bikubwira akubwa abakobwa kuri kote imwe n'abana beza so ngiye kenshi mu mfite inshuti z'abakobwa kandi mu mfite za nshuti nshobora kugira ngo ikibazo nkayibwira ati mfite ikibazo kimwe kingiki ya akaba gikemura ariko akaba ari umuja abanabwira ati nyene na bitana akambwira ati nange ubu ngubu tuvugana byaranze none abakobwa nabo bajya amafaranga kurusha abaja oya si icyo ngicyo mvuze ariko umukobwa burisha kumutura ikibazo yakahita kibuza sati tagikora none akukanya ariko akakizirikana akemera niyo yaba naye afite akihiringa sejo ariko umuja mushaka kumubwira icyo kibazo ufite yana yashaka yayabona pe akatajyana mu bindi akatayigira mu bindi ni ibihe kosa yigeze gukora mu nzu n'uburyo wibuka ko gatete ahita igikosa cyo gihe hari muri high school ari ikintu ana bino iboro bapompa gutya byamazi byamazi ndabizi cyo gihe mu kigo narasinze nkwekanya banwesheje kanyangana n'ubwa mbere nari nkwenzoga bari bancutse rwose
Nangwe inzoga nsinzirira ku ipompo. Sinzirira ku ipompo. Barangije baraza, master araza na staff wese y'ikigo baramfotora. Nasama. Ewana banjana muri dorotwari banjije muri dorotwari. Dorotwari. Icyo gihe nyine bya nyine barutanye kongo byari sangare. Bamfotwa bamfashe na sama. Bamfashe na sasa. Kuko twaraje twari babiri banyoye arumpeto nyoye nuko akuye nyine yaramenyere ne kunzo gatana sinze cyane arangije ewana tugeze kuri gate gutya ari twe dufite gate yinjira mu kigo ewana tugeze kuri gate ni matere bacanye turashe ugucanye turashe kandi warumfashe abarande kwemba ni kubisasa imeta nisinze ndabwa ati nambaraga Where I go to Zariu? Yara to Zariu. Where I'm from, I'm from Zariu. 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 Oya neibar neibar nabyutse narwaye nabyutse narwaye ewan master aza muri doroto none mbyutse nica ku barambwira ati izibintu wakoze ndabwira ati mbore nizere ku master tambo ati ni wakoze nyaho ati ari wakoze iba bagwiye tavuga uti ramvuye master aje muri doroto twari kumva nayo narwaye none imeze nk'umuntu rw'amararia ndaryama ewan nambaye nagiye muri dushe ndoga banzana na matanda ngo taramba ni forme yako kugenda biranga tangumye kuburira. Peto mwaragumye nyine tuyicaraho ngaho masteraz. Ngo kutari mu ishuri. Ewana. Amati master yenda rwaye. Ngo rarwaye. Musange kuri biro. Ewana master ko rari umugome yamaye. Ewana yamaye igipapuro kinsezerera nga saa 11 za nimugoroba. Burundi. Burundi narwo yanditse Burundi. Yarambwiye ati mubyeyi yanditse ngo babyeyi ngo twatuhereje umwana wanyu kugoma kosa ya naya naya naya. Siyakandika ko bayi weekend siyakandika nyirukanye. Nawe subyibwira. Ndatashye ashize ngeze mu rugo ndavuga ati sibona none ndababeshye. Kanje ndavuga ati bye bamaye ka weekend k'icyumweru. Gashize ati tujye ku ishuri. None mbira mera ati tugende ngende gusanga nyabugogo ngiye kwa Nshiremera. Nerageze nyabugogo ahamagara master tuje gusabira umwana imbabazi. Ati uwo mwana azimara muzana ngo ashimike ikigo cyose ko twamwirukanye koko. Abamwereje amafoto. Bro. Onde chambuzi cyangwa ariko nyine byarangiye bambabariye to. Yeah. Ibi barakubabariye. So, filime abana bazari bari cyose akwitega. Muri filime? Yeah. Ni byinshi, use si babizi ibyo abafana barabizi ibyo dukora. Gutwika. Barabizi ibyo ndi gukora no hanze mu zindi filime. Umaze kugera muri filime zangara. Nk'eshanu. Nk'eshanu. Ziri cyo kuri YouTube. So, ikintu nabwira abantu bangurikiranye ewan iyi filime muhitege ni filime nziza ni filime irimo inyigisho ni filime irimo story byoshye ni filime actually yafasha urubyiruko yafasha ababyeyi yafasha abamama abakecuru abasaza bose kandi ikindi cya kabiri dukomeze kwirindira muri bino bihe bya corona turimuye bibi cyane turimuye bikomeye kandi ikindi cya kabiri tugabanyirize natwe abacunga umutekano akazi nose ubu ntiwagufatiye umuhanda saa tatu bakakuraza muri stade ntabwo baragufata kuba byatangira vugira ukuri naraye muri dore nini n'ejo bundi nani iminsi ibiri ishize ewana hari nka saa yine ari nka saa yine turi kumanuka aho ndi kumwe na kiriya kigabo kiri hariya kiriya dore kiriya cyambaye ingofero ewana baramfata abapolisi no nari ndi twari ku gisozi no turihisha kumbe ahantu twihishe nari nzi ko harimo inzira afanda batwirutse kumbe inzira irangirira nka hano baba we kirabafasha afande tumubwira afande kiriya kitari kimubwira ati ngewe mfite umugore utwite yarampamagaye ngiye kujya kumureba nari mbyukiza umuvandimwe ngo azamfashe andi aravuga ati wowe genda uti ngo yarabisobanurira muri yerika bro uzi kujya muri yerika nubwo nari indangamuntu ufite nagezemo kubera ko abandi basanzwe bataha saa kumi n'imwe saa kumi n'igeze ngo bafite irangamuntu batahe ndayibura mbura n'icyangombwa na kimwe kiriho ifoto na telefone ye nagendanye barangije bahita bambwira ati murataha mu gitondo
ageze mu sayine navuye mu sayine za mama nibyo mama muri kwabwira ati tugabanyiriza abacunga umutekano akazi kabisa cyangwa platform za n'umushaka kugufunga n'umwe mushaka kugukenera platform zanjye kuri Instagram nitwa Kabosi 29 Kabosi kubera iki musaza kubera iki Kabosi ufite n'amafaranga aya na amafaranga namugira amafaranga ufite make yawe nyine guhagije ayi amagije ku giti cyanjye ara urandemera wowe kereka icyo udashaka kereka icyo udashaka kereka udashaka n'umwana wamunyemereye n'umwana ndamuguha byose ubitware actually iryo zina ano ryavuye numva nakuze nkunda nkunda Kabosi Kabosi muri Urban Boys numva ko ari urumodo wanjye to nkunda sinagukunda ngo kuko aririmba neza cyangwa unkunda style yeto ndavuga turamuye none rimwe sinzi ukuntu twari twa hari habaye show mu kigo mfite inshuti yanjye twitaga Starboy aranjyana mu kindi kigo yaragiye kumusingamo ewa natambwira ati none tujye kugenda yitwa Kabosi bicho gizina riba rihera akazina karamfa akazina karamfa niba nundi niba nundi Kabosi nta kintu zifite n'uce nabo cere nabwo mwana icyo cyanwa na mwege cyane cyo cyangwa cyo namafaranga nyina nabikubwiye ariko na amafaranga mfite arwaje na yange kugita cyati ubwo nyine ubwo tuzahura nzamuremera uzamuremera nimbona urukundo niba nurukundo urukundo ruvuze rute nimbona urukundo rwanjye imana yange ne aka kandi rya rutegereje esha ndarutegereje yema ndarutegereje ya merci amakuru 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 ni meza meza neza cyane ndakomeye so utangira twibwira eh amazina yange yanyanye twa Ina Patrick eh ariko izina rya kazi cya kabyiniro muri My Day ni Jack agasino kanje mu shoti mu friend ni Negros so my day ho ngeri filime iteye ubwo birimo ama action ateye ukomeye ufite muri rurimi ya ni main actor burya yigeze mu kintu yobonye ufite impano bakurutisha abandi ariko si ngomwe ntabwo ariko ndutabanda ahubwo nuko wenda hari uburyo nshobora kubona acting mu bitandukanye n'abandi atari kubera ubunini cyangwa se urabizi ko abantu banini gukina filimi za action ziragorana ariko hari abo tuzi bagiye bakora filime kandi ugasanga ni banini mu buryo bugaragara bagakenera gukora ama fight scene bikabagura ariko bigakunda ya muri ubwo buryo bambonye mu bushobozi batitaye kuri taye nta kindi bagende ahubwo no kubabonye ko ibintu birimo kandi bishoboye none uru rurimo gukinamo nyine bihagaze gute umuntu w'umugome muri make ya ubundi Lore ngifite muri filime My Day ni Lore y'umutipe wa struggling astragolinga ahura ni bigahura n'ibibazo umunsi wa mbere niyo mpamvu yiswe My Day then akava mu gaka akaba ari kumwe na girlfriend we akamuproposa bakamwe ibimeta iyo ndiyo tangiriro bamwe ibimeta ubwo akihangana akajya mu ataragira mu rugo akajya mu kazi mu gitondo bakamwirukana boss akamuhanuza imisi yo kuba ari mu rugo bitewe no kwakirewa akazi ubwo nataha then nkongera nkakubitana na landlord yashize ya locking the ghetto yanjye ubwo numva ko ni ikibazo kigenda gihura n'ikindi then nkavuga ati reka mbyibagize nge kureba girlfriend wanjye nkuko namu propose meta bakayinyiba asanga nawe ari kunsha inyuma ibyo nibyo bintu mbega urumva ko ndi gukina mfite agahinda ndwanirira ishyaka ndwana no kwivana mu bibazo urumva ko ntabwo navuga ngo precisoma ngo ndakina kuri lore y'uburakari byishimo birimo burakari burimo agahinda byose urumva ko mbyisangamo byose yeah iyo filime ya mbere igiye kugaragaramo cyangwa hari izindi ukina hari filime nakinnye ariko yo isa nk'iyarangiye ariko si ngombwa kuyitangaza mu gihe nayo nyine ntabwo irajya hanze ya ntabwo irajya hanze ariko yararangiye gukorwa nayo iri tayari ahubwo ndabona bigiye gusohokana n'indi bikunze kunyabicyamamare umwuga wa filime wabisanzemo gute byagenze gute kugira ngo ubwawe uvuge ati ngiye kugaragara mu filime ofete ubundi iyo ufite umwanya hari ibintu byinshi ugenda ucamo kugira ngo wishakemo impano hari igihe uburi muri societe ariko utazi ngo mfite impano nyabaki ese nabasha kwisanga mu bintu gute ariko nabashuti banjye bambwiye tari casting ahantu kuri IPRC iri ya Kicukiro then mbangiyeyo dukora casting
ntabwo babona ndabishoboye kandi byari ubwa mbere njya muri casting ndetse njya no mu ruhame mu bantu ntabwo nari nkunze kubona abikora cyane naho kubwa amahirwe babona ko mbikwire niyo filme nakinyemo ndi main actor sanga wundi uri umufana wenda se wa filme nyarwanda wenda mubwire nk'umuntu watumye wumva wo gute inspiration kuba ati nyamara bino nanjye nabikana ahanini ntabwo ni refera mu banyarwanda cyane ariko abone ngiye ukuntu byatangiye mfite mamukunda filme z'inyarwanda cyane noneho hari uburyo yabonaga kuri ya mutipe bita Anik ukina muri Steamade noneho akavuga ngo ndasa nawe ngo byakunda ko ntabwo ubundi se warubize ko nawe musa oya njye mbona tudasa njye mbona tudasa ndee nari kumera kambira ati wazagerageje ukinje mu bya filme ukajya ntiwakinana nabariya ntibyagira gute nkamubwira ati buriya rero ni igihe kitaragira buriya sinzi buryo nabona information ku buryo nabegera nyine nkababwira ko mfite iyo mpano ariko nari ntaramenya ko mfite iyo mpano already ari ugushakisha ntabwo byakunze rero ko mbona connection zabo ariko nyine nikarabikora nike mbona bikora mbona mbega ari umuntu ushobora kuba azi ibyo arimo azi ibyo arimo azi ko ari akazi kandi burya okay ntabwo wenda umuntu ashobora kuvuga ngo wenda ndashaka kugera ikirenge muke ariko wenda ndashaka urumva ko we ari muri ntuza aracyabirimo ari kuzamuka sinavuga ngo ngiye kumusiga ahubwo ndi kugira ngo basi niwe ndi kwirefera hano mu Rwanda kugira ngo ndebe ko nanjye nagira ku rwego nk'urwe ndetse tukanazamukana biramuse bikonze so filime ni mara kujya hanze ubuzima bwa gistar bwitegereje kuko nyuka ko iyi filime kuko na trailer nabashe kuyibona ni filime nziza cyane zere ko byiteguye kuko izakundwa buriya nta buvumira itararenga ariko burya life ku bantu irahinduka urakena ugakira kandi ukagerageza kwisanisha kubibamo buriya buri kintu cyose rero yiri intore birashoboka ukabona bwo wabasha kubana nabyo nyine nabyo numva nshobora kuba nabyakira mu gihe byakunda nyine Imana ikabikora se mukuru k'abakobwa bakunda cyane nibyo nabura biyongera nabura biyongera ntabimubajije ubundi urabizi ko abatipi n'abateri ntambwe yo kugira ngo kwiteretera kubwira tumuse nyamara ahubwo se hari uhari ngaza biyongera ko ntawe ndabona ntawe ndabona rero kumbeshya ndetse umuntu wibye yambeshye ashobora kuba yakubeshya natanga umugabo waba warabimbwiye si nkamwima amatwi anjajing ariko nzi ko ntabwo bikunze kubaho ndonka ngira n'umuntu akureba akabona wenda uri seriye cyane agatinya kubikubwira cyangwa se akumva ko nta cyizere ifite cyangwa se nta mwanya wamuhaye ariko burya umukobwa akwisanzura ari uko nawe wamwisanzuriye so ni ikihe kintu cyo kugira ngo dusate umusoro ni ikihe kintu cyakugoye nyuma y'uko utangiye gukina okay ikintu cyangoye kuba ndi mu bantu turi gukora proje imwe ariko ugasanga bose ninjye bahanze amaso acteri gutya n'utaboneka biragoye n'utazira ku masaha mbega nkumva ko ndi umuntu mukuru mu bandi atari ukuvuga wenda mu myaka cyangwa se mu bindi bikorwa ariko nyine akaba ari wowe fatizo ya proje murimo nicyo kintu nyine cyangoye kumva ko ndi umuntu w'agaciro mu bandi bantu kandi benshi mama arabizi ko nyine watangiye gukina filime mama arabizi muri make aranayitegereje cyane rwose so tuzoza njye ni ubutumwa abantu badukurikiranye ugira icyo babwira ni iki bituma muri my day ni iki kigiye kubahindura haba mu mutwe haba na nyine n'abantu basanzwe bakamenya filime mu Rwanda ubutumwa natanga urubyiruko benshi nanjye ndacyari urubyiruko akenshi urubyiruko ntabwo bazi ko bafite impano bitewe n'uko hari ibikorwa bimwe na bimwe batinya kujyamo avuga ati se biranabishobora ukabona umuntu aricaye ntazi impano ye n'imwe ugasanga umuntu araho nyine gusa ntabwo azi ngo bimeze gute ntabwo azi ngo nashobora iki gukina umupira byaranze kuririmba byaranze gukina filime byaranze ariko burya iyo ugerageje kujya mu tuntu twose ukatujyamo ukareba hari aho wisanga n'abantu ahubwo bakabona ni ikindi kintu babonye kidasanzwe kandi wari ufite muri wowe utazi kugifite icyo nashishikariza urubyiruko
no gucana ku maso byose bisaba connection bisaba kuba ubana neza n'abantu ibintu byose bari kugezamo ibyo utisanze mu bivamo kagenda hari nibyo wisangamo ukaba surprise tukavuga se uyu ni ngewe ninge ubasha gukora iki kintu ku buryo gishimisha society muri rusange ikindi nagira inama y'urubyiruko akenshi hari igihe bagera mu kintu ugasanga yumvise ko yageze niba bakugira icyizere muri projet runaka ugasanga nturi kubaha ya time wabemereye kubaha umva ko deja carrière yawe kugenda usa nk'uyica kandi byari bigenze neza bisa nk'ibigeze kure ariko buri kintu cyose urubyiruko ruri hano kugira ngo duhindure ubuzima bwacu no kugira ngo ikintu twakabaye dukora muri wowe ukisettinga ikintu cyuko ushoboye kandi ubashije nibitari ibyawe ukagerageza kubijyamo kugira ngo reko byakunda wokwade nicyo gikenewe nashimire kandi ukwaje na merci so gutanye twakira urakoze cyane umukuru mukuru umukuru ni meza gutangira twibwira ya amazina yanjye nyakuri nitwa Bizimana Jafar Jafar kandi ngo ngo doctor tebo yanjye ndabaga uro bak boga gute yanjye mbaga imyijima ni ikigo imyijima ni ikigo so ari filime ni filime na my day urimo kugaragaramo uri umuganga ubanza umbwira uburyo ruri yani hagaze gute uvura abantu bameze gute abana abacecuru abagore gute ya nokuvuga ngo role yanjye niyo nokuvuga ngo iyo banza ni umukiriya ngengerageza kumukuramo impyiko nokuvuga ngo ni ibice by'umubiri ngerageza kumukuramo impyiko ni imyijima kugira ngo nyihe abayinsabye biremeze ya nokuvuga ngo ntago byemewe ariko nakazi nakazi ukorera wenda camp ari gusanga muri filime arimo uruhande rw'usanga ruba ruzwi na leta runashyigikiwe uruhande ruho nuruhe rw'ibyebe n'uruganda rwiza mbona kuvuga ngo nurani nurw'ibyihebe kandi byihebe urumva yuko ntago yabizwe na leta ni kuvuga ngo ntago yabyemewe ariko kuko ari akazi ugomba kugakora umaze gukoramo abantu impyiko bangaye cyangwa imyijima ya muri filime bo muri filime ni nkababiri ni nkababiri wose so reka tugaruke mu busanzwe usanzwe wenda werise ikintu cyane n'ubuganga cyangwa n'ibyo muri filime bo ikintu cy'ubuganga ntabwo nakize ariko kubera kuri filime nyinshi z'abaganga babaga n'iki ugera ukabikunda yabagwa role ukayifitingamo neza niko muzayibona muri my day so